Yes afana Sport nongere kubifuriza ibe byiza cyane mbaha nikaze ariko mbabwira ko ibyo tugiye kwibandaho aka kanya tugiye kurambura ni inama ya Sport yabaye ku munsi w'ejo yahuje abakinyi ndetse n'ubuyobozi bwa Sport ariko barimo biga ikibazo kiri muri Sport kiri gutuma intsinzi itaboneka ndetse gose ndaza kukubwira n'ibyavugiwe muri iyo nama ndetse kapiteni Murekeve yaravuze aricyo atangaje abakinyi nka Kadimu Ndiaye nawe ari byabajijwe ndetse n'umukinyi nka Azizi Basane utari muhe byiza nawe aricyo atangaje abakinyi nka ba Sefu abakinyi nka ba Rishari nabo batari gukina neza muri iyi minsi haricyo bavuze aba bakinyi muri inama ndetse n'ubuyobozi bwa Sport hari icyo bwatangaje utuvugana na Sport ubu iri Rubavu kabisa anajya gukunda kubwira umukinyi bita Suleiman Dafe ejo mu myitozo ndakubwira uko byagenze mu myitozo yakoze ku munsi w'ejo akaba yerekeje i Rubavu nawe ari kuri field match turaza kureba muri rusange Sport. Yes ibyo nibyo naza kuba nibandaho bimwe muri ibyo ngibyo kabisa ariko ndaza no gukomoza ku mutoza Ayabonga Ribitsa nawe gose kuza muri Sport bikubiye gake cyane ndaza kukubwira mbafite zandari muri equipe ya Sport abafana ba Sport mujye munkurikirana kabisa mbafite udukuru tumeze neza cyane muri equipe ya Sport mbangirayo neza cyane aya makuru gose nayakurikiranye guherejo inama yatangiye yabaye igihe kinini cyane kuko yabaye imbere y'imyitozo ibyo rero ndaza kuba nabirambura ndakubwiye ko ndakubwira Suleiman ejo yakoze akantu mu myitozo induru ziravuga ndaza kuba nakurabura icyo usabwa no kureba video ukayirangiza ariko tukira aho ngaho umuntu wese reba ko wakanze subscribe ubundi nimba utarayikanda ukane kuri subscribe muse nk'abakora ubukangurambaga kana kuri subscribe ubundi twigire muri equipe ya Sport nizere ko wasoje ukana subscribe wowe muri yo ndetse n'undi mu sportif abantu mwese mutandukanye muri kuri iyi video ariko reka twikomereze kuri equipe ya Sport. Hari ku munsi w'ejo ubuyobozi bwa Sport bujya mbere nyuma y'uriya mukino wa Musanze ngira ngo no muri vestiaire bamanje kuganiriramo gake cyane barimo babwirana amakosa yabaye mu mukino mbese ibintu bitandukanye ibyo birarangira berekeza mu Nzove berekeza mu Nzove ku munsi w'ejo kuwa mbere bari bemeranyije ko bagomba kuza bagakosora amakosa amaze iminsi muri equipe ya Sport ariko ku buyobozi ndetse no ku bakinyi buri ruhande rukareba amakosa ndetse no ku rundi ruhande rukareba amakosa ndetse n'ibyo buri ruhande rutari kuzuza mbese muri rusange utiteye gute ejo inama yaratangiye baraganira nk'abakinyi perezida wa Sport abwira Kadimu Ndiaye ati bira bitego uri gutsindwa bimeze bite Kadimu Ndiaye aravuga ati ni ibintu by'umupira abwira ko gose ababwira ko wenda ni equipe yose muri rusange Kadimu Ndiaye yababwiye ko ari equipe yose muri rusange ariko abwira ko ari byo agiye gukosora nka Kadimu Ndiaye ndetse n'abatoza nka Serami avuga ko ari by'umupira gutsindwa ari ibisanzwe Kadimu Ndiaye bamuvaho bagera no ku bandi bakinyi batandukanye nk'aba Azizi Basane bavuga ko ari ikibazo cya miforme cyangwa se cyo kuba batameze neza muri rusange nka equipe ariko nyuma y'imikino cyangwa se ku mikino ikurikira hari ibyo bagiye gukosora ku bakinyi nka ba Sefu nabo nago bagiye batangaza ibiri kure y'ibyo ngibyo bya bagenzi babo bageze kuri kapiteni sasa rero Murekeve abaza ati se kapiteni Murekeve equipe yawe kubona koko bitameze neza kandi mu mikino yabanje twari equipe imeze neza cyane twishimye n'abafana bacu none abafana bacu batangiye kutwibazaho batangiye gucikamo ibice mbese byabaye ibintu bikomeye cyane Murekeve ariko ubuyobozi burababwira ngo murimo murakora amakosa ntago bababwiye ko gose bariraye cyane Murekeve afata ijambo Murekeve burya n'umuntu wivugira tu aravuga Murekeve arabwira ngo nibyo hari ibyo twishe nk'abakinyi hawo byo wenda bigaragara ko twamanuye ugwego ariko se nkamwe nk'ubuyobozi uburyo mwateguraga umukino muri fazari cyangwa se imikino yabanje muracyabikora Murekeve ariko kubaza ubuyobozi arababaza ngo
ko umutoza Robertinho yashiraga line-up hanze cyangwa se agashira ekipe iraza kubanza mu kibuga mukayinyuramo mukamanza mukareba abakinyi wenda nkamwe nk'umuyobozi nk'abantu muzi umupira nk'abakinyi bashobora kuva muri iyo line-up. Ibyo bintu muracyabikora? Ubuyobozi nabwo buramanza bugwa mu kantu, nabo babitekerezaho bumva ko hari ibyo batagikora muri iyi minsi. Cyo ni icyambere. Babaza abatoza babwira ko gose nabo hari ibyo bagiye guhindura, technical mental hari ibyo bagiye guhindura nka coaching, right? Ariko inama yaje gusozwa ibintu bingahe bigera kuri 2, hari ibintu bemeranyijweho. Ubuyobozi bwa Sport kabari bwo duheraho bwababwiye ko prime uyu munsi bafite prime nibatsinda 150. Bwabwiye ko prime ku mukino ihari 150, right? Ubuyobozi bwa Sport bubwira abakinyi ko babarimo ukwezi kwa mbere batari babishyura, bababwira ko bagiye kubishyura ukwezi kwa mbere. Barababwira ngo tugiye gukora ibintu byacu mwatwe nk'ubuyobozi, twongeye dutegura ekipe nk'uko twayiteguraga mbere na kare. Mbese mu mukino wabanje batsinda imikino yose, tugiye gutegura ekipe nk'uko twayiteguraga, right? Ariko namwe turabasaba intsinzi hato tutabura abafana bacu kuri stade. Abakinyi baravuga ngo turashaka support, turashaka ubuyobozi hafi, kuko mwireke baravuga abavugira bagenzi be ababwira ko bashaka ubuyobozi hafi, mukatuba hafi, mukadutera ingabo mu bitugu. Abakinyi bamarika koko bemeranya ko bagiye kugwanira umwambaro wa Sport, bagashaka intsinzi. Ikindi kintu bemeranyijeho bavuze ko bagiye gushaka uburyo uko byagenda kose, bagiye gushaka intsinzi ya mbere cyangwa se kureba uko batsinda umukino wa mbere, kugira ngo barebe ko bagira ikizere batangire ya mikino yabo, barebe ko batangira kugomeza gutsinda neza cyane. Inama yarakomeje, ariko ngira ngo ibyinshi muri ibyo harimo byinshi muri ibyo bagiye batangaza, ariko najya mbabwire ngo ngira gahunda ni izo ngizo, nuko rwose buri ruhande rugiye gukora inshingano zago, ariko intsinzi bipfe bikire ikaba igiye kuboneka muri ekipa ya Sport. Abafana ya Sport mbizeze ko rwose ibintu bigiye guhinduka guhera ku mukino wa Sport ifiteho igikombe cy'amahoro. Nekeza ko rwose ari itangiriro ryiza rya Rayon Sport mu mwaka wa 2025. Nekeza ko ari itangiriro ryiza kuko hari uburyo bakeburanye kabisa, ntago byoroshye wa muntu we. Kuri uyu mugabo Ayabonga Rebitsa we arimo arasaba miliyoni 4 z'amanyarwanda, ariko ubuyobozi bwa Sport mu nama bwavuze ko ikibazo gikomeye cyane ntago ari fitness y'abakinyi cyangwa se ngo wenda ngo umuvuduko cyangwa iki, kuko baravuga ngo amakipe yose twakinye turi hasi yayo ku buryo tutashobora kubona igitego cyangwa se ngo tubone amanota 3. Babwira abakinyi ko bagomba kwihana, ariko n'ubuyobozi nabwo bukagira icyo bukora. Ubwo Ayabonga Rebitsa nawe akomeje kugora Rayon Sport muri ubwo buryo, ariko kuko nta ekipe afite nibagira aho bahuriza azagaruka, ariko kuri miliyoni 4 ntago bazimuha kabisa. Ku mukinyi rero bita Suleiman Dafe, uyu musore ejo mu myitozo yagize gutya rwose, umusore bita Asana Inosa ashaka kuzana ibintu byo kumucenga kabisa, akaguru yari agaciye, aho ati Suleiman Dafe no mukaseri typique rwose. Ejo uyu musore Asana Inosa yarashatse kumucenga kabisa, asa nk'umuvunamo ukuntu, ariko ntabwo bikomeye cyane, yagizemo akantu k'akanoke, right? Asana Inosa yasigaye mu nzove kabisa, ntabwo bamujyanye Rubavu, ariko byagaragaye ko ari umusore utapfa gucishaho baro uko iboneye kose. Ashatse kumuzana ubuntu bw'ubucenga, mujama yaramuhitanye kabisa, ariko ubwo ntabwo bikomeye cyane kuri Asana Inosa, right? Ariko yasigaye banze kwigwa bamujyana i Rubavu. N'ekipa ya Sport nekeza ko reka dusoze, right? Nekeza ko nta bindi, ariko
inama yarabaye ku munsi w'ejo, ariko abafana ba siporo mujye mumenya ngo njye mfite amakuru meza cyane muri Rayon Sport kabisa yanyu.